Amen. Dusenge cyangwa tubyihorere? Gusenga birakwiye. Nudasenga, Imana iguha ibihe byo kugira gute? Ngaho dusome Itangiriro nanone, niho tukiri, 39. Ariko Tamara aravuga ngo: "Nimube muretse, mumunkirire, mumubwire ngo nyiri ibi bintu inderata, nyiri ibi bintu, nyiri ibi bintu niwe wagize gute? Niwe wanteye inda." Aleluya! Imana iguhe ubutabazi bufite ibihamya mu izina rya Yesu. Iguhe ibisubizo bifite ibihamya. Imana ikuremera ibihamya. Aleluya! Uzajya ubwira umuntu uti: "Do umukozi wa leta iyo ageze ku kigo runaka agatungaho ikarita, avuga ati: 'Bimeze bite?' Do ati: 'Mutambuke.'" Niyo yaba yaraciriritse, akerekana badge y'akazi, avuga ati: "Nimutambuke." Aleluya! Imana ishyira igitinyiro ku isura yawe. Imana ishyira ubudahangarwa ku isura yawe. Umuntu wese ukureba abone ko usenga. Umuntu wese ukureba abone ko wubaha Imana. Umuntu wese ukubona abone. Haleluya! Nyiri ibi bintu inderata, nyiri ibi bintu, nyiri ibi bintu. Oh, iri jambo rirandyohera cyane. Aka kantu Tamari yashyizemo karandyohera cyane. Aravuga ngo: "Nyiri ibi bintu." Tuvuge cyane ngo amen. Ati: "Mumunkirire, mumubwire ngo nderata, maze mumumbari." Kandi umva akantu yongeyemo ngo: "Maze mumumbwirire." Ucuruza ubunyobwa, ejo bukazakugurira V8, kuko ukuboko kwiza kw'Imana kuri wowe. Nari mvuze ngo kuri wowe habeho ukuboko kwiza kw'Imana. Nari mvuze ngo kuri wowe habeho ukuboko kwiza kw'Imana. Saba Imana, uyibwire uti: "Imana, ukuboko kwawe ni kumbeho." Sabe ntabwo munyumva iyo ndimo mvuga ibintu bikomeye nk'ibi ngibi. Aya magambo murumva nyavuga byoroshye, ariko ni amagambo akomeye yahindura ubuzima bwawe uramutse uyumvishije ukayakira. Aleluya! Abarokora, ikibazo cyanyu musengera mu kigare. Ariko nari mvuze ngo ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri wowe. Ukuboko kwiza kw'Imana kube mu rugo rwawe. Ukuboko kwiza kw'Imana kube ku bana bawe. Ukuboko kwiza kw'Imana kube ku rubyaro rwawe. Ukuboko kwiza kw'Imana kube ku mugabo wawe. Uzi iyo ukuboko kwiza kw'Imana kwabaye ku mugabo wawe, kuramuremerera, ntiyongere gutaha yabyimbye. Aleluya! Uzi umugabo uba wakunze, ukamuha keya, ukamwitaho, ukamwita chéri, agataha afureka nk'intare? Imana y'amahoro itugirire neza. Uwo mugabo akeneye ukuboko kwiza kw'Imana. Ukuboko kwiza kw'Imana kumubonekera. Umugabo wagukunze, agushaka, agukunze, akwitayeho, akwita chéri, chouchou, ariko uyu munsi arimo arareba akabona hari abandi bakuruta, kandi wajya kureba ukabona abo ngabo nta n'icyo bakurusha uretse dayimoni yamwinjiye. Ukuboko kwiza kw'Imana kukubeho. Ukuboko kwawe kumbeho, n'umugisha wawe wumbeho, unyagurire imbago Mana, mpereko mpembuke. Ukuboko kwawe kumbeho, n'umugisha wawe wumbeho, unyagurire imbago Mana, mpereko mpembuke. Ukuboko kwawe kumbeho, n'umugisha wawe wumbeho, unyagurire imbago Mana, mpereko mpembuke. Haleluya! Komera Data amashyi menshi cyane. Unyagurire imbago Mana, mpereko mpembuke. Unyagurire imbago Data, mpereko. Nari mvuze ngo Imana ikwagurire imbago. Imana ikwagurire imbago. Mana yagura imbago. Mana yagura imbago. Vuga cyane ngo: "Mana, anyagurire imbago." Vuga ngo: "Mana, anyagurire imbago." Vuga ngo: "Mana, anyagurire imbago." Vuga ngo: "Anyagurire imbago." Imbago zawe Imana izagure, Imana izagure. Haleluya. Ndashaka umuntu wizera Imana kuri rwa rwego, ukizera Imana kuri rwa rwego. Yesu ashimwe cyane. Kuri rwa rwego uvuga ngo Imana ibasha gukura ibishoboka mu bidashoboka. Kuri rwa rwego uvuga ngo naho ndiho, naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Yesu ampa ibyo nkena byose, ukavuga ngo ndi amahoro. Imana ibampera umugisha. Yosefu ngo agendana n'ukuboko kwiza kw'Imana. Ukuboko kw'iki? Ukuboko kw'iki? Oya, vuga ngo: "Mana, ndagusabye, ukuboko kwawe kwiza nikumbeho." Saba Imana ukuboko kwiza kw'Imana. Yosefu agendana n'ukuboko kwiza kw'iki? Baramufunga, ariko agendana n'ukuboko kwiza kw'iki? Umva mama, gendana n'ukuboko kwiza kw'Imana. Abantu barakwanga, ariko gendana n'ukuboko kwiza kw'Imana. Abantu ntibagukunda, ariko ukuboko kwiza kw'Imana kukuriho, bazagukunda. Uyu munsi ntabwo bazi ikikurimo, ariko ukuboko kwiza kw'Imana kuko kukuriho, ejo kizagaragara mu izina rya Yesu. Nari mvuze ukuboko kwiza kw'Imana. Ntabwo nzi ko murimo kumva ibyo mvuga. Ukuboko kwiza kw'Imana. Iyo ukuboko kwiza kw'Imana kukuriho, ucuruza intoryi muri karitsiye zikazamuka, zikaboostinga, ukazamuka, ukaba umucuruzi ukomeye, kuko ukuboko kwiza kw'Imana kukuriho. Ukuboko kwiza kw'Imana iyo kukuriho, mu kazi baba baranze kukuzamura, ariko ukuboko kwiza kw'Imana kukakuzamura. Baba baranze kugushigikira, ariko ukuboko kwiza kw'Imana kukagushigikira. Nari mvuze ukuboko kwiza kw'Imana. Vuga cyane: ukuboko kwiza kw'Imana. Haleluya! Ibi bintu muri kubyumva rata? Eh? Haleluya. Ndabigisha nk'umuntu uri mu masengesho. Njye ndi mu masengesho, amen. Uyu munsi ni uwa kabiri, ariko ukuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe. Haleluya! Hari umuntu wizeye ibyo mvuga? Eh? Uyu munsi nababwiye amagambo aremereye kandi amagambo yahindura ubuzima bwanyu. Ibi bintu.